Hello guys, mumeze mute? Mumeze neza. Uyu munsi rero nje kubereka uburyo ushobora kuba wabika message za WhatsApp zawe ukajya uzibika kuri email. Nje kugira ngo nkwereke uburyo ushobora kubika document zawe kuri email. Hari abantu bajya bakora chat backup ukabona bakoze chat restore bakagarura message nk'iza 2011. Rero ndakwibutsa gukanda subscribe kuri Dr. Singa TV, ugakora share, like and comment kugira ngo n'ikindi gihe ujye ukomeza gukurikirana video zanjye, kuko buri munsi nshishaho video. Nkwibutsa kandi kuba uramutse uziranye n'umuntu ufite ikibazo nk'icyo ngicyo udasobanukiwe ibintu bya telefone, kujya yasura YouTube channel yacu ya Dr. Singa TV kugira ngo bijye bimufasha bitamusabye kujya kuba tekinisiye. Abantu benshi cyane dutunga telefone tutazi icyo, tuba tuzi ibintu, tuba tuzizo ibintu bikeya. Abenshi tukazigura gutunga WhatsApp gusa, guhamagara cyangwa se guhamagarwa. Ariko buriya telefone ibikubiyemo ibintu byinshi cyane, ikora ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ni ukuvuga ngo telefone buriya iba ifite ikintu bita amabanga menshi cyane, kandi akenshi ahanini iba ifite ibintu byakugirira umumaro, ku buryo hari nk'abantu bajya bata telefone, ugasanga message narazibuze, nimero narazibuze. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora kubika data zawe za WhatsApp, ukajya ukora backup ku buryo wata telefone cyangwa se bakayikwiba, ukajya uhita ugarura message zawe nta kintu na kimwe ubuze, yaba amafoto yawe bakoherereje, yaba amavideo bakoherereje, zaba document zo ku kazi, ibintu byose bikajya bita bigaruka bitagusabye ibintu byinshi cyane, kandi akazi kagakomeza bitagusabye kujya kuba tekinisiye. Icyo usabwa rero ni ugukurikirana ino video yose ukayireba udatarukije kugira ngo icyo ushaka ukibone. Icyo usabwa ni ukureba video yose udatarukije, kandi nkwibutsa gukora share ku muntu uzi ufite iki kibazo. Kandi ikindi, ntago ari ino video itambukaho yonyine, ni ukuvuga ngo hasanzwe hatambukaho n'izindi video, ku buryo uramutse ubonye ino video ya mbere ushaka gusura YouTube channel yacu ya Dr. Singa TV, iriho video nyinshi cyane kandi zishobora kuba zagufasha, zishobora kuba zagukemura ibibazo byawe ufite bya telefone. Ku bantu bafite ikibazo cya telefone zigenda gahoro, ku bantu bafite ikibazo cyo kugarura email, ku bantu bafite ikibazo kijyanye no kuba baribagiwe email, amapassword yazo, ku bantu bafite ikibazo cy'abantu babumviriza, ku bantu bafite ikibazo cy'uburyo bashobora kuba batrackinga telefone zabo, ku bantu bafite ikibazo cyo kureba nimba nta muntu kumviriza, cyangwa se kureba niba hari abantu bakoze call forwarding kuri telefone zawe. Ibyo bintu byose wabisanga kuri Dr. Singa TV YouTube channel yanjye. YouTube channel yanjye bayita Dr. Singa TV. Ibyo niho wabisanga. Twagiye kugira ngo dukore icyatuzinduye. Icyo usabwa ni ukora video yose ukayireba udatarukije. Urabona iyi ni telefone yawe. Telefone yawe ukoresha, telefone yawe kuvuga ngo uzaza uzemo hano muri chat zawe cyangwa se muri WhatsApp. Uzaza winjire muri WhatsApp yawe uyinjireho. Sorry, ngiye nari nagezeyo, ariko reka dutangire ubibone neza. Uzaza winjire muri chat zawe za WhatsApp. Numara kwinjira muri chat ya WhatsApp, uzurebe ko utuntu dutatu turi hano hejuru, nurangiza udukandeho. Numara kudukanda uzaza hano handitse settings. Numara gukanda hano handitse settings, uza hano handitse chat uhakandeho. Numara kuhakanda uza hano handitse chat backup. Numara kuhakanda uzaza hano, urabona ngewe urabona hano ngewe birimo birafunguye, biri active.
ni ukuvuga ngo urabona ahangaha harimo email eshatu, ifitemo email muri phone, wowe uhitamo iyo ugomba kujya ukora backup mu gihe wataye telefone yawe, iyo uzajya ushyiramo ukaba wagarura message zawe. Kuvuga ngo njye nahisemo iyi ngiyi yo hejuru ya Sengayimana, iyi ngiyi yo hejuru niyo njyewe nahisemo. Iyo umaze gukanda urategereza akaboro kamara kurangira, ukaza iyo kamaze kurangira uhita ukanda hano backup, kabakinga message. Kuvuga ngo iyo aka kantu karangiye, iyo karangiye message zawe zose, yaba wakoherereje document, yaba wakohereje amafoto, yaba video, yewe n'ama voice note yose uba wayohereje kuri email. Phone nubwo wayijugunya, nubwo wayita hehe, nubwo icyo wakora cyose, ushobora gufata phone y'umuntu w'inshuti yawe cyangwa se y'undi muntu uwo ari we wese, mu gihe wowe nta phone ufite, ukaba wagarura message zawe. Icyo ukora ushyiramo email muri telefone yawe, ugashyiramo WhatsApp. Hari abantu bajya bafungura WhatsApp, ugafungura agira kuri ya step ikubwira ngo skip cyangwa se ngo give permission. Ni ukuvuga ngo biriya iyo wakoze no backup ntabwo biriya babikwereka, ahubwo barakubwira ngo restore message. Iyo ukanze restore za message, izi ngizi uba ukoreye backup nizo zihita zigaruka. Rero nimba ino video yagufashije, icyo usabwa ni ugukora subscribe, like, share and comment ku bantu bafite ikibazo nk'iki ngiki cyangwa se baba batazi ibintu nk'ibi ngibi. Kandi nkwibutsa ko ukeneye n'izindi serivisi, ushobora kuba wasura YouTube channel yacu ya Dr. Singa TV, ukaba warebaho video nyinshi cyane zitandukanye kandi nzi neza ko zagufasha. Ciao ciao.